ukwibyara gutera ababyeyi neza batambira bineza munoza ndagano yansana ya buhanza kuvi wa nyamuhunzu muhanuzi wadutsindiraga amahano muhumuzi umuhozo utariho ibyo yagurwa ikiganda kigeri cyangere kera uko muturuka isoko imwe niko musangiye ingeso muri misumba yo kurusuma migezi mwebwe aho bo kwa gisanura amasugi yanyazira igisasa mwarashatse birabakundira mwameza amaboko arabakamira inka mukoye mu byaguka zibagwiriza imihana imfura nzimisubira ku izina rya se basanganizwa n'impundu zakuri impu mpangarije kure ya muhira kare ya mukanganwa yari yagishiye bunyambo nyarume niwe rumeza nyir'uburezi buzamagana amacwa aci nka mwamaziri mazina ya gasenda dusendera imisaka ya rusenge mwahonotse mwese kurya muturwa n'inyundo zirami muri abarenzi bo mu mirizi ya cyarubazi mwebwe habanyakirima muziri cyangwa mu minwe mwameze ibiganza bitatu gwabiza mugira amagura tugabira abagabe biruganda mwitwa ingenduzi mwatubereye imbyeyi n'imanzi muri abami bakamaze tuzi icyo mwamaze muri imanzi z'uburezi muri ibirezi byamye buriza niburemera muri abaremere bitanda muri abo kwisitengerana kurutamba mitavu muri intwari zitarutana muri bene iteka ritahava muri bene umutungo mwiza mwaraduhatse muraturemaza mwatubakiye amarembo y'intungane tubita intura Rwanda ntabikanyiza ugire wadukamiye amata ngana imvura ntitugire umuvuro tubyuka dusenga ugasukiranya urugwiro sangwe basona basogokuru bakwangiye isange ngo bazakwanga uzaba kuza umusanzu n'umuganda bagusigaranye imbuto n'intanga bakurazize intarama zo kurutamba amatyo no kurutamba biru kwa mutungiro ku ntaho ndende data kirima nyirikinguge kigira cyo mu nzero mazina yarakwigeze ngurabe mugenzi we uzarasana ingoma nka uzagabe nka gisanura uzadusubiranye kwa dusanze nyebisubye misango umugabe kazi waduheke yaduhaka nk'umugabo ntidusunikwa mu rugo rwa mudasobwa yadutunze nka nyiratunga nabacuriye n'amahari nziko mutazacibwa inka duharana incungu umucano muri rutazima muri inzugu z'ibwima niho bwagiro ku muyumbu ni mugarike mwaraganje mwagagaze mu kuzuruharo aragiye iwabo abantu bambe ngwaragiye uko bwajana bamba dusigiye irunga dusiganye impundu aye ayi bamba ranzagiye tumushagaye ngwaragiye dore mukwe mwiza twungutse musore w'ibigango n'ubugabo nyabwo ubonye ubushyo uko y'uwo mwari bungana amasinde n'ingabo ariko ntibungana ubupfura bw'uwo mwari uramenye ntuzamushavuze na busa ni umutesi mu bisatose kubi ni umukozi buryo ukumurebo urugabayemo ruzira umwanda n'umwavu rurangwa n'urumuri rumuturutsemo araka uramurora uko ashashe uko niko azi gusasa yanyoye inka amatanywa abasaza n'umugabekazi uzamukomeza azakubakira n'umukomeretse uzaba wimennye inda uzaba wihungije nyirijuru bucura bwa mariya ujya wumva niwe w'uwo nguwo bavuga Mugongo mugari bambuza mwitehura njyafite ubupfura n'umuco ubumuntu bwe nibwo surukundo rwe ni rwinshi runga n'inkano bwa mu mwano ziri cyasha ngwaragiye aye aye aye